Tugiye gusenga Imana. Ngaho reka twubahe Imana. Mana Data, turagushimye, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ubutware, uri Imana ikomeye, uri Imana ivuga bikaba, uri Imana itegeka bigakomera. Uyu mukobwa ageze aha hantu, ndamusengeye mu izina rya Yesu. Mwatuyeho imbaraga z'Imana, mwatuyeho ubushake bw'Imana. Icyo mpagaritse ni amagini, icyo nirukanye ni abadayimoni. Mfashe mpira imbaraga z'inzoka, mfashe mpira imbaraga za karande, nirukanye abacwezi, nirukanye imiyaga y'abarozi mu izina rya Yesu Kristo. Uri Imana igira neza. Uyu ni umunsi wa 7 w'amasengesho. Mpamagaye Imana Data, mpamagaye Imana Mwana, mpamagaye Umwuka Wera kuri uno musozi w'ibisubizo. Meeta salamando wa depo. Uri Imana y'amahoro, uri Imana igira neza, uri Imana ikomeye, uri Imana igira neza, uri Imana yumva gusenga, uri Imana yatabaye basogokuruza, uri Imana ijya ibarengera. Pere monde, uri Imana yacu mu izina rya Yesu Kristo. Ibizinga bimuriho nubimukureho, ye urashoboye. Uri Imana yacu ugira neza bugacya bukira. Imbaraga zawe n'ubutware bwawe, gukora kwawe no gutegeka kwawe, numugirire neza, nuhira urugo rwabo, nubaha umugisha n'amahoro, nubarwanirire mu izina rya Yesu. Twirukanye abadayimoni, mpagaritse ndafata pe katika jina la Yesu. Nirukanye imbaraga mbi ibimwizingiraho, izi nzozi arararota, iyi myuka imujyana ku marimbi, apele mosayabo, iyi myuka mibi ituma atabona ubwiza bwawe, ituma atagirirwa neza, reka ubimukureho. Uri Imana y'amahoro, uri Imana ivuga bikaba, uri Imana itegeka bigakomera. Ubwiza bwawe n'ubutware bwawe, komeza kumugirira neza mu izina rya Yesu Kristo. Nuhira isengesho rye.